Haya, ngaho TV Show Presents, mugende mukore subscribe aho hasi. Umukufi w'igitangaza, episode ya kane. Nyuma y'uko intambara yo gushaka umukufi ubaye, Nkuba yaje kubura abapampe be n'ibindi n'iki n'iki. Undebye ute? Undebye ute? Undebye ute? Yake, iyi ni episode ya kane. Nkwibutsa Simba Media, ngaho TV Show Presents, ugenda ukore subscribe aho hasi. Mu gutangira, dutangiye hano hari uwo bakura amenyo. Amenyo bari kuyakura, akajwi gato batayakura se. Dore umukate, dore umukate winenetse, do ni akeza k'abakate, ni akeza k'abakate. Bara apu ngo yagize ate? Twe twoherezaga message se. Aya, dore uwo bakura amenyo, do y'umu iki ku menyo, ku menyo mbe bihaka. Rubanda barabatiza, sinjya mbamenyera n'iki n'iki, dore. Ababwira aho umuryango wawe uri. Ngo ntago nuko. Aya ni mu ishyamba rimwe. Dore umukate wagafashe, ariko dore akineneko, dore akineneko shamana naha. Imbeba yarahanutse ikubita amapine hasi, twitaho bukera bene Rufigi turaguruka. Namwe nsigaye numva ntazi ibyanyu. Sasa hakunino hari akagabo kaje hakunino, murakazi muri rimwe, murakazi muri kabiri no muri gatatu. Do kaje hakunino kareba abagabo bari hano, sinzi ukuntu binenetse. Dore akineneka, genda buze akantu k'akanoni. Do ngo sina warakize, ntakira, ntakira. Do hekenya iryinyo, afite iryinyo hano rimeze nka rasoro z'ikamyo, afite ukuntu arihekenya, sinzi. Aya emi arahiye badakora sub. Do umuntu udakora sub. Sasa hakunino hari abana b'abakobwa babiri bari hakunino bashimuswe. Akagabo kabaje iruhande, karabanza kabareba kitonze. Aka kagabo karumye sha, karumye kameze. Abakobwa nabo barumye. Ni ntuzi ubivuze mama Happy wo ku Gikongoro, wo ku Gikongoro, wo ku Gikongoro w'ikamembe, akunda inyama nk'iki, nk'umushyi. Gabanya amerwe no. Sasa yaje kuri telefone, nimba baramubwiye ibiki yikangamo, atangira gukambya isura yikigira nk'ikinyamakuru cya Kigali Today, KT Today. Arabanza kunja isuri. Tu, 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 tu. Sinzi, arabyimba. Babyita ngo iki mu Cyongereza? Tension. Mumbabarire kubw'ibyo ngiye gukora. Nimba akagabo kagiye gukora iki, aka kagabo turaka karumye shaho, karumye kameze nko ku mavi y'ihene, ni ukuri. Sasa hakuno mwibuke hari uwo bari gukura amenyo. Da. Dore nkuba, da da. Hey! Ngo sabuki? Subscribe. Hey! Narumiwe no. Ndumiwe. Ndumiwe. Niko yavuze. Sasa akagabo hakuno karamubwiye kati mbabarira nkurangire, arakarekura. Ubundi njye hari ukuntu ngiye kujya nsobanura filime ninenetse, noneho namanitse n'amaguru kuki aha, sinzi uwo numvisha avuga ngo ari mu ikumba. Ah! Dore akagabo, tu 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 tu. Dore. Kagabo karumye shawe. Ibaba biterwa n'icyo wita ibaba icyo ari cyo. Nimba se Reba kineneko. Kagabo kababwiye kati: "Mumbabarire kubw'ibyo ngiye gukora." Sasa dore intambara iravuka kandi. Hey! Dore intambara vuka wambeba we, tangira nyagasani. Tuza, ceceka. Aka ngaka kabayeho nabi mu minsi 1000 ya mbere, ariko noneho uyu mugabo ni iki, ni iki? Bivugiye inyuma ya mikoro, nabyumva muri mikoro ni azamenye ko ari ni iki, ni iki, ni iki. Ko wabivuze. Niko yavuze ngo afite iki? Nzovu. Uwo ni nzovu uvuze ngo afite iroti, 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 iroti. Sasa hakuno aka ngaka harya uyu mugabo yagiraga ati yakundanaga nandera ni iki, ni iki? Ngo ni Mr. Didasi. Umwe yekenya amenyo. Atagira. Asumbana nk'ama escalier. Musore wanjye, bw'amagambo. Nakuzanye muri aka gakino mbizi ko ushoboye. Kwizeye sana. Ukuntu umuntu akambye isura ariko ukabona wapi, sinzi. Byumvishe. Ukabona byamujabutse ari aho. Namwe rero ikigiye Kana gasa nkagira n'ikibaba n'iki n'iki, rompe ya rope. N'ikibaba. Kibaba ni igiki harya? Eh? Shushu be wawe. Hey! Ah! Yeah! Ndaro yo Eh. Muranyumvishe? Tujye guhiga abahemukiye harya ni Matayi. Murabyumva neza? Murabyumva neza? Tujye guhiga abahemukiye Mataye. Mataye ni rimwe muri kabiri na gatatu n'iki, si mwabibonye? Ariko da Simba yarapfuye. Simba se arapfa? Swata bamza koranamo gutya n'iki n'iki, karamutimba kakoze ikintu cyitwa muga ku menyo. Ikibazo cya ceceka, ikibazo kare. Dore ka kagabo kinenekaga, dore bosi Jodo. Ariko bosi ngo ntabwo turaziranye, yaririmbye iyihe bosi? Uyu wanyu bosi, ceceka, ikibazo cyawe. Asaza imigeri, bimwe byitwa gusaza imigeri. Asaza imigeri biramujabuka, saza imigeri, asaza imigeri. Ceceka, ceceka, ceceka. Mukore subscribe aho hasi, aho hasi kuri Ngaho TV Presents, aho hasi kuri Ngaho TV Presents. Nimumara gukora, umuntu utaguha sub ntago ndi sure ko wabaye ari umukobwa hanashye. Hey! Eh! Ntacyo da, reka nsobanure ngo ndinjashwa, ngo ngire umunwa da. Ujye ubivuga mu mazina yabyo. Si untunze se ntabivuga? Sasa abakobwa hakunino, akagabo twabonye kava kuri telefone do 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 do. Dore ubwoba ubu kahise abakobwa ubu baketse ko ari nk'umuntu wafitiye ubudeni kuri botike uje kubishyuza, turabazi rega, cyangwa ari nk'iniga babeshye ikohereza agatike ntibagende, nibo badukurikiranye. Byakubayeho. Nabibwirwa. Byakubayeho. Nabibwirwa n'iki se njyewe man, ko nyiri umwana, nyiri munsi ya 19, ndacyari umutini, ndacyari umumeneri, ubwo se nabibwirwa n'iki? Sasu yarabanje araza anyura mu bo yakomaguye hano rero nimba bagihumeka. Akagabo karineneka sha. Atineneka. Ubusi bazabyigira imyaka ingahe? Yose ariho ku isi. Ingahe? Yose. Arayizi se? Yose. 99. Sasa nta kindi yakoze. Yaraje afata ba bakobwa hakurino, abagabo bari babafite, arabakomaguye, abasize ari intere. Arangije amanukana abakobwa. Niba bajya ku nsutsu ni iki? Nsobanuye filime nseka nabi. Umva ako kantu akijogotonyoro karimo. Umva ariko, umva. Dore wa mukate. Aziranye nande? Dore ngo umukuntu zisindisha da. Uyu se yaririmbye iyihe? Ngenda muzi. Yaririmbye iyihe? Yaririmbye ku nsutsu ya Ambassadors cyane. Ibintu byafashe umurego. Reka dukomeze filime. Ndabizi si njyewe. Dore ibipfunsi, dore ibipfunsi yasi Mu myaka 1000. Ahaha, ni Mama Happy wo ku Gikongoro. Sasa hakurino hari akana k'agakobwa karimo kagenda kekatisa katisa mu karisiye n'iki n'iki taye kicaye mu ikarito ya goma isiba iki? Isi biki? Uwo ni Emi. Sinzi ibyo basibye, ndeka reka ndarenga. Umukobwa cya gisambo cya Sasa wumva amagambo. Icyo gisambo uba bose bivuze ngo abakozi b'iwabo nibo babaje umukobwa wacu. Abakozi b'iwabo wuriya mukobwa nibo babaje umukobwa wacu. Reka natwe duhemukire umuntu. Okay, wowe mubone. Embesire krokodile, zana umuntu, zana umuntu. Ayese iki? Sasa afashe akabandana anashyiramo karifomu, nimba ari karifomu, nimba ari akawunga, arabanza atera hakuno n'umwana w'umukobwa aramusinziriza, ahita yikorera imbeba arimanukira. Sasa byagiye kugera mu masaha 12 z'ijoro z'umugoroba. Dore umwehu, dore umwehu, dore umwehu. Byaje kujagura maso y'irari, byaje kurangira. Byarangiye ute? Do basigaye bavuga ngo abarwayi babana n'ubumuga bwo mu mutwe. Uyu yamugaye ubwonko. Do abana basigaye bamucaho bagakubita imbeba. Ariko nyagasani, ubu ziratana inzira iki? Siko ndi brand ambassador sha, n'icyo uri gusebya? Ibyo bintu urabizi koko. Sasa hakuno mibira mibira mibira, nimba afite n'ayo kwishyura mugenzi. Do byaje kurangira amaso y'irarabaye umweru, byarashaguye twa tuntu tw'udutututututu gisigaye kirya nk'inka muri manjwari. Ibiceri bikeya shushu be nayo nari mfite, ndagukubise wa mbeba. Bana basigaye bakubita umuntu w'umugabo mugenzi. Byagiye kugera saa 12:30 mu ishyamba rimwe hakuno hari uwinenetse hari tu tu hey. Baje hakuno bati turaza kuvugana ku yindi misiyo. Nimba ari bande tuzahure muri episode ikurikiye. Niki niki hey. Nayarya se.